Turabaramukije mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Ubuntu n'amahoro by'Umwami wacu Yesu Kristo bibane namwe muri uyu munsi. Tugeze rero ku munsi wa kabiri w'amavuna yacu, afite umutwe uvuga ngo rondora mu byanditswe umenye iby'inzira z'abakera. Searching in the scripture and knowing the old is path. Icyigisho cy'umunsi wa kabiri cyangwa se icyigisho cya kabiri cy'amavuna yacu kiravuga ngo abantu Imana ikunda. Mureke dusenge. Data wa twese utuyaheraho mu ijuru, turagushimiye. Tugushimiye nanone yuko dukunda kandi ukatwitaho. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Tugiye kwigira hamwe amagambo yerekana abo ukunda. Turakwinginze ngo dusobanurire ibyanditswe byera, uduhugure muri aka kanya, utwereke ko nta yindi Mana ikurusha ubumana no gukomera. Utwigishishe ibiruseho Nyagasani muri aka kanya. Tubyambaje mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Abantu Imana ikunda. Hari umubwiriza umwe yaravuze ngo, njyewe iyo nitekerejeho mbona Imana inkunda nkaho ari njyewe njyenyine uri muri iyi si. Nanjye iyo nitekerejeho nkareba ibyo Imana inkorera nta nimbikwiriye, mbona Imana inkunda kurusha undi muntu wese uwo ari we wese. Nawe unkurikiye ndahamya ntashidikanya yuko mu byiyumviro byanjye numva ko Imana isa naho inkunda nkaho ari njyewe njyenyine uri muri iyi si. Ariko nawe niko bikwiriye kuba biri mu mutima wawe. Niba ubona ko imirimo y'amaboko y'Imana, imirimo n'ibitangaza by'Imana byabaye mu mibereho yawe, akenshi iyo wigenzuye usanga Imana igukunda nkaho ari wowe wenyine uri muri iyi si. Iyo dusomye nanone mu gitabo cy'Itangiriro, twabonye neza uburyo abantu bamaze gucumura basezeye mu ngobyi ya Edeni. Aba bantu igihe bari bamaze gucumura, Imana yakoze ibintu bitangaje cyane umwana w'umuntu ashobora kuba atakora. Iyo uhemukiye umuntu biba bisa naho ubaye umwanzi we by'iteka ryose. Ariko Imana yakoze ibintu bitangaje. Njya nsoma nkumva binyongereyemo icyizere ko nanjye Imana inyitaho nta kure habaho mu mibereho yanjye. Iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3:21, dusoma amagambo akomeye cyane ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro n'impu irayibambika. Ntabwo Imana yigeze ikura amaso ku bantu bayo, kabone nubwo bari bamaze kwihemukira. Ibi bintu tubitekerezeho neza. Uwiteka Imana yaremeye imyambaro aba bantu bari bamaze gucumura basezerewe muri Edeni. Aba bantu bari bamaze gutukisha izina ry'Imana mu maso ya Satani, maze Imana ibona ko badakwiriye kugenda batambaye, ibaremera imyambaro y'impu, irangije irayibambika. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Iki ni ikimenyetso ntakuka cy'uko Imana ikunda abantu naho yakwanga ibibi byabo. Imana iradukunda nubwo yanga ibibi byacu. Iyo dusomye hari igitekerezo cyiza cyane cy'abana b'abuzukuru ba Aburahamu b'amaraso, aribo Esawu na Yakobo. Iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cya 25 kugeza umurongo wa 24, aha hantu turaza kuhasoma. Mu gitabo cy'Itangiriro ku gice cya 25 ku murongo wa 19 kugeza ku murongo wa 24, tuhasanga igitekerezo cy'abana babiri. Abana babiri bari bene Isaka wa Aburahamu inshuti y'Imana. Iki gitekerezo ni igitekerezo gitangaje cyane. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo uru ni urubyaro rwa Isaka umwana wa Aburahamu yabyaye Isaka yari amaze imyaka 40 avutse ubwo yarongoraga Rebeka mwene Petuweli umwaramu w'i Padanaramu mushiki wa Labani umwaramu. Isaka yingingira umugore we Uwiteka kuko
yingingira umugore w'Uwiteka kuko yari ingumba. Uwiteka yemera kwinginga kwe, Rebeka umugore we asama inda, abana bakirana mu nda ye. Aribaza ati ubwo bimeze bityo ibi bimbayeho bimbereyeho iki? Aragenda ajya kubaza Uwiteka. Uwiteka aramusubiza ati inda yawe irimo amahanga abiri, amoko abiri azatandukana. Uhereye igihe azavira mu mara yawe, ubwoko bumwe buzarusha ubundi amaboko, umukuru azaba umugaragu w'umuto. Ku murongo wa 24, ngo maze igihe cyo kubyara kwe gisohoye, gisohoye zari impanga mu nda ye. Gakuru aravuka ku murongo wa 25, ari we cyoya nk'umwenda w'ubwoya, bamwita Esawu. Hakurikiraho gato afashe agatsinsino ka Esawu bamwita Yakobo, kuko Isaka yari amaze imyaka 60 avutse ubwo Rebeka yababyaraga. Aya magambo tweretse igitekerezo cy'abana babiri igihe bari mu nda ya Rebeka, bakiniye mu nda. Sinzi fenomene ibera mu nda z'ababyeyi, ariko uko bigaragara iyo umwana ari mu nda y'umubyeyi, umubyeyi asobanukirwa n'ibyo umwana na muvoma agenda yumva muvoma umwana agenda akora, uburyo umwana agenda yizunguza, uburyo umwana agenda akora iki. Igihe Rebeka rero yabyumvaga, yibajije ibyo ari byo, yumvishe abana bakiranira mu nda ye. Ijambo ry'Imana muri Malaki igice cya 1 umurongo wa 2 kugeza ku wa 3, ijambo ry'Imana riratubwira ngo narabakunze niko Uwiteka avuga, nyamara murambaza muti wadukundiye iki? Uwiteka ati Esawu ntiyari mukuru wa Yakobo se? Ariko rero nakunze Yakobo, Esawu ndamwanga. Imisozi ye nayihinduye amatongo, gakondo ye nyiha imbwebwe zo mu kidaturwa. Dutekereze kuri iki kintu. Ese Imana bishoboka ko yakwanga umuntu? Niba Imana ari urukundo, niba amategeko n'ibihamye byayo ari urukundo, niba Imana uko yari ariko ikiri, birashoboka yuko Imana ishobora kwanga umuntu? Kuko Imana yakunze Yakobo ikanga Esawu. Dushobora kwibaza ikibazo ngo kuko Imana yakunze Yakobo ikanga Esawu? Ese Imana ifite abo yanga n'abikunda? Aya ni amagambo abantu benshi batajya basobanukirwa. Akenshi niyo babibajije ababwiriza bamwe na bamwe, ntibasobanukirwa neza impamvu Imana yakunze Yakobo ikanga Esawu. Ese Imana mu mutima wayo habamo urwango? Ese Imana iranyanga iyo ngize ibyo nkora? Iyo dusomye mu Baheburayo igice cya 12, dusa naho tubona igisubizo nyakuri cy'iki kibazo ku murongo wa 16. Ngo kandi hatabaho umusambanyi cyangwa ukerensa iby'Imana nka Esawu waguranye umunage we w'umwana w'imfura igaburo rimwe. Gukerensa iby'Imana nibyo byatumye Imana ihamya ko idakunda Esawu kubw'imico ye. Twibuke icyaha kitababarirwa Yesu yavuze. Yesu yavuze ibyaha byose ko bibabarirwa usibye icyaha kimwe cyonyine. Yesu ubwo we yabwiye abantu, arababwira ngo murababwira ukuri yuko abantu bazababarirwa ibyaha byabo byose n'ibitutsi batuka Imana, ariko umuntu wese umuntu wese utuka umwuka wera ntabwo azababarirwa rwose, ahubwo abakoze icyaha cy'iteka ryose. Aya magambo tuyasanga muri Mariko igice cya 3 umurongo wa 28 kugeza ku murongo wa 29. Nanone kandi muri Luka 12 umurongo wa 10, nanone Yesu yasubiyemo ibyendaga gusa n'ibi ngibi, aravuga ngo kandi umuntu wese usebye umwana w'umuntu ngo azababarirwa, ngo ariko utuka mwuka wera ntazababarirwa. Ibi ngibi bishoboke ko ari cyo cyaha cyo gukerensa iby'Imana. Gukerensa ibyanditswe byera bingana no gutuka umwuka wera, cyangwa se gutuka mwuka wera ni ugukerensa ibyanditswe byera. Ese aya magambo turayasobanukiwe neza? Yakobo yakunzwe n'Imana. Yakobo yarutishijwe mwene nyina Esawu. Kuki? Kuko Esawu yakenesheje iby'Imana akabigurana igaburo rimwe ryonyine
ry'umunsi umwe. Ni nk'uko watanga fitire yawe yose ukayikorera igaburo rya saa sita ryonyine ry'umunsi umwe. None se ni ibiki byari biri mu mutima wa Yakobo? Yakobo impamvu ki yashatse kugira ngo abone umugisha w'Imana? Nuko se ise yari atunze ibintu byinshi kugira ngo amusigire ubutunzi? Nuko se yari akeneye kugira ngo agire amafaranga menshi cyane? Nuko se yari akeneye kugira ngo agire imisozi? Oya. Ijambo umwuka w'ubuhanuzi mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku ipaji ya 90, umuja w'Imana Elena White yaravuze ngo si ubutunzi bwa se yifuzaga, yashakaga ubutware mu byo gushaka Imana, gushyikirana n'Imana nka Aburahamu, gutamba ibitambo by'impongano, kuba sekuru w'ubwoko bwatoranijwe bwa Mesiya wasezeranywe, kuragwa ubutunzi budashira, kuvuga ubutunzi budashira buvugwa mu masezerano. Ngaya amahirwe n'icyubahiro yari akeneye cyane. Si ubutunzi yari akeneye kuri se, ahubwo yari akeneye kugira ngo umubano we n'Imana ube umubano utazashira by'iteka ryose. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Icyo nicyo cyatumye Imana ikunda Yakobo ikamurutisha Esawu. Imana yari ibizi neza ko Esawu akerensa ijambo n'amasezerano y'Imana. Esawu ntiyigeze aha agaciro fitire ye mu biganza by'Imana. Esawu ntiyigeze yiringira yuko Imana izabana nawe, usibye ndetse no kubana nawe yashoboraga kubana n'ibisekuru byose byari kumukomokaho. Esawu yagurishije ubukuru bwe bwari buhwanye n'umugisha w'Imana igaburo rimwe. Nguko uko gukerensa ibyanditswe byera bingana no gutuka Mwuka Wera. Iyo dukeresheje ibyanditswe byera, iyo tutitaye ku ijambo ry'Imana, iyo tutagendeye ku mahame n'ibyo twize ngo tubisobanukirwe, akenshi tugwa mu mutego wo gutuka Mwuka Wera. Hahandi dukora icyaha twarangiza tukabona ko atari icyaha. Hahandi dukora ibyangwa n'amaso y'Imana tukumva ko ari ibisanzwe. Hahandi dukora ibyaha umutima wacu waduciraga urubanza tukageraho noneho tukabona ko kwiba bitakiri icyaha. Hahandi icyaha cy'ubusambanyi biba akamenyero tukabona ko ari ibisanzwe. Nguko iyo dukeresheje ibyanditswe byera tuba dututse Mwuka Wera. Nguko uko Imana izatwanga igihe tuzaba tutagishoboye kwihana ibyaha byacu byaturenze turi gutuka Mwuka Wera. Esawu yagurishije ubukuru bwe bwari buhwanye n'umugisha w'Imana igaburo rimwe ryonyine. Ibi tubisanga mu gitekerezo dusanga mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 25 dusomye umurongo wa 29 kugeza ku murongo wa 33. Isezerano rya Aburahamu n'Imana. Aburahamu yagiranye isezerano n'Imana. Aburahamu ni igihe atari yagahindurirwa izina, akitwa Aburahamu yahindutse Aburahamu. Imana yamuhinduriye izina. Ijambo ry'Imana mu Itangiriro igice cya 15 umurongo wa 1 turasoma wa 5 kugeza wa 6. Ijambo ry'Imana riravuga ngo hanyuma y'ibyo ijambo ry'Uwiteka riza kuri Aburahamu mu iyerekwa riti, Aburahamu witinya, ni njye ngabigukingira, uzagororerwa ingororano ikomeye cyane. Aramusohokana aramubwira ati, iraramurebe ijuru ubare inyenyeri niba wabasha kuzibara. Ati urubyaro rwawe niko ruzangana. Nuko yizera Uwiteka abimuhwaniriza no gukiranuka. Nanone iyo dukomeje ku murongo wa 13 n'uwa 15 ngo Uwiteka abwira Aburahamu ati, menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba bashyitsi mu gihugu kitari icyabo, bazakorera abaho, nabo bazababaza imyaka 400. Ngo nanjye nzaciraho iteka iryo shyanga bazakorera, ubwa nyuma bazarivamo bavanyemo ubutunzi bwinshi. Ngo nanjye nzaciraho iteka iryo shyanga bazakorera. Iki nicyo gihe cya mbere Imana yagaragarije Aburahamu ko izabana nayo by'iteka ryose. Imana yamweretse ko ibintu byose, inzira zose azanyuramo azabana nawe
izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Si we wenyine Imana yari kubana nawe, ahubwo Imana yari kubana n'urubyaro rwe rwa rundi rungana n'inyenyeri. Nyuma y'imyaka 400 abo bantu bari kumara mu bunyage muri Egiputa, Imana yagaragaje yuko izabavanayo kandi ko izakomeza kubana nabo, kandi n'ababagiriye nabi ko Imana izabibahora. Ngurwo urukundo rwa mbere Imana yagaragarije Aburahamu ku rubyaro rwe. Iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 32 ku murongo wa 28, dusanga gusohora kw'amasezerano y'ubwoko bukomeye, uburyo Imana yasohoje amasezerano. Ngo iramubwira iti, ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Iri ni isezerano Imana yari yarasezeraniye Aburahamu, isezerano ryasohoreye mu mugisha Imana yari imaze guha Yakobo. Yakobo yagaragaweho n'umwete wo gutitiriza kugira ngo abone umugisha w'Imana. Bya bindi twasomye mbere yuko Yakobo atarakeneye ubutunzi buva mu butunzi bwa se, atarakeneye umurage w'inka n'amafaranga, ahubwo Yakobo ko yari akeneye umurage w'Imana, kuzabana n'Imana by'ibihe byose. Izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Yakobo ntiyirebagaho, ahubwo Yakobo yarebaga no ku gisekuru cye kizabaho. Izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Mbega isezerano rikomeye cyane Imana yasohoje. Imana iravuga ngo ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, gukomera kw'Imana guhabwa icyubahiro. Izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Izina rya Yakobo, aya ni amagambo dusanga mu bakurambere n'abahanuzi ku ipaje y'100. Mu izina rya Yakobo rihinduka Isirayeli. Igicumuro cyatumye Yakobo akora icyaha cyo kubeshya ngo ahabwe umurage mu buriganya gishyirwa imbere ye ubwo ku mugaragaro. Ntiyari yizeye amasezerano y'Imana, ahubwo yashatse ku giti cye uburyo yakora ibyo Imana yajyaga gukora mu gihe cyayo no mu buryo bwayo. Turabizi neza iby'iki gitekerezo. Iyo dukomeje gusoma iki gitekerezo, dusanga Yakobo nyina yaramushutse, ntibizera amasezerano Imana yari yarabasezeraniye, ahubwo bakora icyaha cyo kwihutisha amasezerano y'Imana igihe kitageze. Ariko nubwo byabaye bityo, Imana yakomeje kubana na Yakobo. Izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Iyo dukomeje gusoma amagambo dusoma muri iki gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, mu kimenyetso yahawe cy'uko yari yababariwe, ngo nuko izina rye ryahinduwe agahabwa urwibutso rwo kunesha kwe. Nta cyitwa Yakobo uriganya undi. Yakobo bisobanuye umuriganya cyangwa se umuntu uriganya undi ukundi, ngo ahubwo ngo azitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Yakobo nta cyitwa Yakobo, yiswe Isirayeli. Iyo dusomye mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 8 kugeza ku wa 10, ngo kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yari agiye kuragwa, nuko agenda atazi iyaje. Ngo kwizera ngo niko kwatumye aba umusuhuke mu gihugu yasezeranijwe, akaba nk'umushyitsi muri cyo, akabana mu mahema na Isaka na Yakobo, abaraganwe nawe ibyasezeranijwe, kuko yatekerezaga umudugudu wubatswe ku mfatiro w'Imana yubatse ikawurema. Kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana. Kwizera niko kwatumye Isaka aha umugisha Yakobo. Kwizera niko kwatumye Yakobo akirana n'Imana, akarinda akirana na marayika, bikagera ku rwego rw'uko atemera kurekura marayika atabonye umugisha. Kwizera ko Imana iri bumuhe umugisha nibyo byatumye ahindurirwa izina rye. Ni ryari kwizera kwacu kujya kuduhindurira amazina yacu, kugira ngo amazina yacu yandikwe mu bitabo byo mu ijuru? Nuko tuba twarakoze ibyo Imana ishaka, nuko tuba twaragendeye tukagendera mu nzira z'Imana. Ni gute dushobora kurondora ibyanditswe tukamenya inzira z'abakera? Tutaragendera muri izo nzira z'abakera, ntidushobora gusobanukirwa by'ukuri inzira nyakuri dukwiriye gucamo tudasomye ibyanditswe byera, ngo tumenye neza yuko kwizera ariko kwatumye Aburahamu yumvira Imana. Kwizera niko kwayoboye intore z'Imana
izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Hano tugiye kurebera hamwe nanone urukundo Imana yakunze Abisirayeli, urukundo Imana yakunze Yakobo, urukundo Imana yakunze urubyaro rwe, urukundo Imana yakunze abo bantu yatoranije. Iyo dusomye muri Hoseya igice cya 11 umurongo wa 1, dusoma amagambo avuga ngo Isirayeli akiri umwana naramukundaga, hanyuma mpamagara umwana wanjye ngo ave muri Egiputa. Nanone kandi iyo dusomye mu Gutegeka kwa 2 ku ipaji ya 437 turasoma ngo kuko yakundaga abasekuruza banyu nicyo cyatumye itoranya urubyaro rwabo ikagukuza muri Egiputa, imbaraga zayo nyinshi ubwayo iri kumwe nawe, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ngo kuko yakundaga abasekuruza banyu. Imana impamvu yakunze Aburahamu kurusha abandi bantu, impamvu Imana yahaye isezerano Aburahamu kurusha abandi bantu, nta kindi nuko yagendeye mu nzira izo Imana yashakaga. Nuko yagize kwizera akemera ko Imana imufata akaboko ikamuyobora. Igihe Aburahamu yavaga mu gihugu cy'iwabo asize bene wabo, yagiye kuba umushyitsi mu gihugu yari kuzasezeranwa, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ntiyigeze asaba Imana ngo Imana imuhe ikarita ari bugendereho, ntiyigeze asaba Imana ngo Imana imuyobore inzira ari bunyuremo, ahubwo Aburahamu yarahagurutse aravuga ngo njyewe reka ngende aho Imana izanyobora, aho nzagera Imana ikambwira ngo naho. Kwizera niko kwatumye Imana ikunda Aburahamu ikunda nawe. Kwizera niko konyine gushobora gutuma dukundwa n'Imana igakunda n'abacu. Ngo icyateye Uwiteka kubakunda ikabatoranya si uko mwarutaga ayandi mahanga ubwinshi, ndetse mwari bake hanyuma y'abandi yandi yose, ahubwo ni uko Uwiteka abakunda agashaka gusohoza indahiro yarahiye basokuruza banyu. Nicyo cyatumye Uwiteka abakuzaho amaboko menshi akabacungura mu nzu y'uburetwa mu butware bwa Farawo umwami w'Egiputa. Icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya gusa uko mwarutaga ayandi moko yose ubwinshi, ndetse ngo mwari bake ngo hanyuma yandi yose, ahubwo nuko Uwiteka abakunda agashaka gusohoza indahiro yarahiye basokuruza banyu. Ngo nuko none mumenye yuko Uwiteka Imana yawe ariyo Mana. Muri aka kanya impamvu Imana yadukunze si uko turuta abandi, impamvu Imana yadutoranije ngo tuvuge ubutumwa bwiza si uko turuta abandi. Ngo Abadivantisite b'umunsi wa 7 ntabwo baruta abandi, ngo ahubwo batandukanye n'abandi. Ntacyo turusha abandi, yemwe tubarusha n'ibyaha, cyangwa se tukaba turi n'abanyabyaha kubarusha, ariko dukwiriye gutandukana n'abandi. Si uko Imana yadutoranije kuko twarutaga abandi, ahubwo Imana yadutoranije kugira ngo isohereze amasezerano y'ibyanditswe byera muri twebwe. Nahanje nawe muri aka kanya kugira ngo duhagurukire icyarimwe dusobanurire abantu ibyanditswe byera, tubwire abantu ibya marayika wa 3. Hari indirimbo dukunda kuririmba, indirimbo nziza cyane, ngo nawe utashobora gucyanuka nka Pawulo, nawe utashobora kwambuka ngo ujye kubwira abapagani bari mu mahanga, ushobora kuvuga urukundo rwa Yesu. Ninde witeguye guhamya urukundo rwa Yesu? Nuko none mumenye yuko Uwiteka Imana yawe ariyo Mana. Ni Imana yo kwizerwa, ikomeza amasezerano no kugirira ibambe abayikunda bakitorera amategeko yayo, ikageza no kubuzukuruza babo ibihe 1000. Aya magambo tuyasanga mu Gutegeka kwa 2 igice cya 7 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 9. Aya ni amagambo Mose yabwiraga Abanya-Isirayeli, abahanura ababwira yuko atari uko barutaga abandi, ababwira yuko bazakwiriye kwirata ibyo baribo, ahubwo Imana yabakunze kugira ngo babere umucyo abandi. Imana yatoranyije Abadivantisite b'umunsi wa 7 ngo tube abatwaramucyo n'abarinzi bw'ijambo ry'Imana. Nanjye nawe gutekereza
iby'urukundo Imana idukunda, iby'urukundo Imana igukunda, iby'urukundo Imana yakunze itorero kugira ngo risohoze isezerano ridakuka dufite mu Mana yacu. Urukundo Imana idukunda, iyo dusomye mu gitabo cy'Abagalatiya igice cya 3 umurongo wa 26 kugeza ku murongo wa 29, tuhasanga amagambo akomeye cyane aduha isezerano yuko turi abaraganwa b'ijuru n'ubwo bwoko bwatoranijwe bwa kera, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ngo mwese muri abana b'Imana mubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu, ngo kuko mwese ababatirijwe muri Kristo muba mwambaye Kristo. Ngo none ngo ntihakiriho umuyuda ngo cyangwa umugiriki, ntihakiriho imbata cyangwa umudendezo, ntihakiriho umugabo cyangwa umugore, ngo kuko mwese muri umwe muri Kristo, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Ntihakiriho abayuda mu maso ya Kristo, ntihakiriho abagiriki, ntihakiriho abasamariya, ntihakiriho abanyarwanda, ntihakiriho abaganda, ntihakiriho abakongo, ntihakiriho ubwoko, ahubwo twese turi umwe muri Kristo, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Ngubwo muri abakristo, muri urubyaro rwa Aburahamu, muri abaragwa nk'uko byasezeranijwe, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Ngubwo muri abakristo, muri urubyaro rwa Aburahamu, muri abaragwa nk'uko byasezeranijwe. Twibuke neza yuko Isirayeli ni umwuzukuruza wa Aburahamu. Natwe rero turi urubyaro rwa Aburahamu igihe twamaze guhanga amaso Kristo no kwemera ko Kristo ari we muyobozi wacu, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Mu Maroma igice cya 5 umurongo wa 8, ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda, ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Hano hari amagambo nkunda cyane, ngo Imana iragukunda, Imana iragukunda, ngo igukunda urukundo nyakuri rwayo biturutse mu mwuka wayo wera. Ngo ntacyo wakora ngo bitume igukunda cyane, nta n'icyo wakora ngo bitume urukundo rwayo rugabanuka kuri wewe. Ngo agukunda uko uri kose, ariko kuko agukunda cyane ntiyifuza ko uguma kubaho uko uri none. Umugambi wayo nyakuri kuri wowe nuko wakurira mu rukundo rwayo no mu bwenge bw'ubuntu bwayo, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Imana iragukunda, Imana igukundana urukundo rwayo biturutse muri kamere yayo, biturutse mu mwuka wayo. Ngo nta kintu dushobora gukora ngo Imana idukunde cyane. Kubwiriza ntibyatuma Imana igukunda cyane, kuririmba ntibyatuma Imana igukunda cyane, gukora imirimo itangaje ntibyatuma Imana idukunda cyane. Nta n'icyo twakora ngo Imana iruke kudukunda. Imana iradukunda uko turi kose, ariko kuko idukunda uko turi kose, umugambi wayo kuri yo nuko dukurira mu rukundo rwayo no mu buntu bwayo, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Dawidi yavuze amagambo akomeye muri Zaburi 143 umurongo wa 5 n'uwa 6 ndetse n'uwa 8 kugeza ku wa 10, ngo nibutse ngo iminsi ya kera, ngo nibwira ibyo wakoze byose, ngo ntekereza umurimo w'intoki zawe, kuramburira amaboko, umutima wanjye ukugirira inyota nk'igihugu kiruhijwe n'amapfa. Ngo mu gitondo ngo unyumvishe imbabazi zawe, ngo kuko ari wowe niringira. Ngo umenyeshe inzira nkwiriye kunyuramo, ngo kuko ari wowe mpungiyeho ngo mpishe. Ngo unyigishe gukora ibyo ushaka, kuko ari wowe Mana yanjye. Umwuka wawe mwiza anyobore mu gihugu cy'ikibaya, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Mbega isengesho ryiza cyane dukwiriye natwe kugenderaho, ngo mu gitondo ngo unyumvishe iby'imbabazi zawe, kuko ari wowe niringiye. Muri uyu mwanya ninde wiringiye yuko Imana ishobora guhindura ubuzima bwe muri aka kanya? Ntabwo nashidikanya yuko dusobanukiwe neza nuko urukundo rw'Imana, Imana yadukunze urukundo rutagira akagero muri Kristo Yesu watubambiwe, izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, ngo
ngo cyatumye gitanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ngo ahubwo abone ubugingo buhoraho. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo cyatumye gitanga umwana wayo w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese ngo atarimbuka ngo ahubwo abone ubugingo buhoraho. Aya magambo dukwiriye kuyavuga ari mu mibereho yacu ngo kuko Imana yakunze Kingi cyane, kuko Imana yakunze Pasiya cyane, kuko Imana yakunze Eric cyane, kuko Imana yakunze Janvier cyane, kuko Imana yakunze Kingi Ngabo cyane, nicyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo abone ubugingo buhoraho. ngo kuko Imana yadukunze cyane nicyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo abone ubugingo buhoraho. Ubuntu n'amahoro n'urukundo by'Imana yacu biture mu mitima yacu none n'iteka ryose. Amen. Mureke dusenge. Data wa twese utuyaheraho mu ijuru, turagushimiye. Tugushimiye kugira neza kwawe n'urukundo rwawe. Tugushimiye yuko udusobanuriye iby'urukundo rwawe, yuko unkunda bihebuje, yuko ntaho ntaniye n'abakera. Urukundo wakunze abakera akaba ari urukundo rwunda, ubihererwe icyubahiro. Nyagasani Imana yacu, uduhe kurondora mu byanditswe byera kugira ngo dusobanukirwe inzira z'abakera banyuzemo, ngo Aburahamu kubwo kwizera ngo byatumye uba inshuti ye. Nyagasani turakwinginze ngo kubwo kwizera bitume tuba inshuti yawe, nuko nudaterwa isoni no kwitwa Imana yacu uzabihererwa icyubahiro. Bana na bamwe wese udukurikiye mu mpande zose z'isi, tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Bakundwa, turabararika kongera gukomeza gukurikira ibyigisho byacu. Nanone niba utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu cyangwa se yanyu, kuko idufitiye akamaro twese, ukore subscribe kugira ngo icyigisho cy'ejo kizakugereho nta kabuza. Ubuntu n'amahoro by'Imana yacu bibane namwe mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen.